Keshengize aka kanya nuko umuntu. Njya mukumbe buri kanya. Karibu rero. Usigira ngo ndagera mu nzu, ntabwo nicara pe. Oye, sinumvise. Ndi kwihuta. Urahera hanze se? Ndi kwihuta, chéri wanjye, nari nkuzaniye ya power bank yawe cyagiye kazi. Okay. So, thank you. Kwihuta, nzagaruka. Nse chéri, ushatse kumbwira ko power bank ari ikuzanye? Ninzanye biri chéri, ninzanye. Oya, ngwino basusanye. Oya, ndagaruka kureba chéri, trust me, no. Uragaruka? I promise. Promise. Okay, bye, thank you. Bye. Yambo, sanze ari Niki yaranzaniye kano ka power bank, ariko ntabwo ngo ashaka kwicara ko bafite akazi kenshi, ahise asubira mu kazi. Okay. Nta kibazo, buriya baba bafite akazi kenshi ko gukora. Yeah, naho twaganiriye nabyumvishe, nanjye ntabwo ninda nuko nari ngiye kujya gukaraba, hari ahantu nari ngiye gusimbukira, hari umuntu tugomba kumeetinga. N'igihe uruhutse uba uri kugendagenda kandi ntabwo ujya wicara. Ariko urumva ko naruhutse. Oya, ntabwo biba bihagije, uba ugomba kuryama bihagije cyane. Uyu munsi ukaba ari umunsi wo kwirirwa mu rugo nyine, ntuvangemo ibintu by'akazi na business. Aya ntacyo, ubwo ugiye kujya unzanira amata, urumva ngiye kujya ku murongo na ka gym nongere ngasubiremo. Ahubwo wenda ibyo buriya gym iyo uyikoze nabwo byo ni byiza, siporo, utaba wananiwe ugasinzira cyane. Yeah, so rero. Kuko hari nk'igihe nk'inshuti yawe igufotora nk'agafoto igira ngo wenda izakwereke ko yakubonye ahantu gutya. Wapi, buriya ahantu narindi mvaga byanze bikunze, urumva ni mu nzira ijya mu rugo, haza ati wasanga buriya baba ari kugira ngo anyereke ko ambonye. Hari ukuntu ubona umuntu ukavuga ati kugira ngo mwereke ko namubonye, reka mwereke agafoto. None ibaze Niki ko naho uba ntahazi nyine, nawe byibaze. Urahazi, ahubwo uba warahibagiwe, wenda ntiwakizana, ariko urahazi. Nzi ko wigeze kunyura na boss cyageze ubwo Ariko reka ase gihite ko maze gusaza si uwe. So, ya foto yaba yarafashwe nande, baba? Kuko ndumva jyewe, kuko iyo bari mu kazi kabo ho bafata impande zose bashaka inkuru runaka n'ibimenyetso, ariko aho bari bose numva ntacyo byagutwara icyo. Uzumva ubwo byatangiye kuzana abapolisi, bitangiye kuba birebire wowe. Kuba birebire ibyo? Bitatangiye kuba too much. Ndakubwiye ngo ni iryo joro ntabwo nasinziye, kuba mbajije ibintu n'ibyo namenye n'ibyo nabonye nkiri umwana. Ntose ubu dukora iki? Twakora iki? Ntabwo Nizere ko ubu none barimo batangiye kuza, ukuri kose ushobora kuzagira ikintu noneho bagukoramo akazi ukavuga, kandi ujye umenya ko ibyo bintu birangiye biba bizangurikirana. Nkavuga se? Mbwira, kandi dukorana nk'aho ari inshuti yanjye. Uzi ko boss nawe muganira nawe yana. Nyine hari ukuntu ngemba nagiye simenye ngo byagenze gutya, naza nkasanga Morgan yagiye guhura n'abakiriya, simenye ngo kazi bla bla. Ubwo ndi kwibaza ko ibya pick up nabyo hari icyo, nta kintu uzi ko babona byararangiye, nanjye ngamba nkumbuye kwijyana na Reka nigire mu kazi, uzi ko Yagiye mu kazi, ntacyo. Ariko nibura ujya unanyuzamo wa mugani unansinyira tunaganira. Njyewe nzajya nkuhamagara tuganire, baba, kandi ugomba kuba inshuti yanjye akadasohoka, kuko niwe utwara umugabo wanjye mu gitondo, saa sita na nijoro. Ego, uri hano umugabo wanjye, very soon agiye kuba umugore. Wasoma. Ah, nasoma, by the way. Akazi keza ngira. Sawa. None se ko ngiye baba uyifite ya foto, ninde wayifashe kweri? Nkeneye kubikoraho iperereza, ko nimumenye ntabwo azancika kabisa. So batariho n'uyu mwana yasize abyaye, tumubure. Tuzamushaka ma, humura, ntabwo umuryango uzajya. Njyewe kandi nshaka ikintu nabikora, urabizi ko iyo napanze mba napanze, ndebe ikintu nabikora, ariko ikibazo ni kimwe, njye ntabwo ndi kumva neza nyine ikintu kiri gutuma ugira pressure imeze gutyo, like byakurenze, njye ntabwo ndakubona umeze gutyo, reka. Yo, sinzi, wenda ku bijyanye n'ibyambayeho, uwo mugabo sinamuzi. Hano ubwo namukwereka. Kubera iki? Ahubwo nkeneye kumunaho namunyereka. Nakugirana. Oya, none se nkeneye kumenya background yanjye. Hano. Nkeneye kumenya ibya papa. Hano bikubwiye. Ese ubundi kuki utari warabimbwiye kuva mbere yose? Ni ukuri pe, mwakabyaramwe, mukore subscribe kuri iyi channel ubundi.